amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakunze ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 27 ukwezi n'ukwa 7 umwaka w'2023. Muratwihanganira, uyu munsi twagize akazi kenshi nubwo tubagezeho tubagejeje amakuru dutinze, gusa mugomba kubyakira. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Nkuko musanzwe mubimenyereye rero, reka duhere kubamaze iminsi batubaza bati ese majoro w'ingoma bimeze gute? Majoro w'ingoma arahari, nta kibazo afite, gusa kubona amazi igiye atavugira wenda kuri telefone cyangwa se ahamagarwa kugira ngo agire ibyo avuga kuri M23 nta gitangaza kirimo, gusa majoro w'ingoma arahari, ari kumwe n'abagenzi be mu kazi nta kibazo, kandi n'ubushinzwe twabwiye ko ahari nta kibazo afite. Ni nyuma y'uko abanyekongo batandukanye bagiye bagaragaza ko majoro w'ingoma ashobora kuba yarafashwe cyangwa se ashobora kuba yarapfuye. Oya, w'ingoma arahari nta kibazo. Reka tunyarukire ku bandi batubajije bati ese igisirikare cy'u Rwanda cyarwanya n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Aya makuru yo kuvuga ngo harabacoracora ngo birukankanye ngo babageza muri Kongo, ariya bavugaga mu karere ka Rubavu muri Cyanzarwe cyangwa se muri Busasamana hose hari za borne, kandi abasirikare bahazi neza kuko hari amaborne atandukanya igisirikare nako atandukanya imipaka yombi, ku buryo ubuyibona kugira ngo uyirengeho uba winjiye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kandi amakuru dufite nuko muri kariya gace abasirikare bahari bamaze igihe, gusa hari amakuru benshi bagiye bambaza ati ngo hari umusirikare w'u Rwanda wapfuye. Oya, ibi na musirikare w'u Rwanda wigeze upaka nta n'umusirikare w'u Rwanda wigeze wambuka umupaka ngo agiye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abo twabajije muri kariya gace baduhakane batubwira ko ibi bitigeze bibaho. Reka tunyarukire imasisi no mu bice bimwe bya Rucuru. M23 muri iki gitondo yari yatangatanzwe. Icyo tuvuga kuba yari yatangatanzwe, M23 yatangatanzwe mu bice bitandukanye bagiye bayitera. Reka duhere aho bita Kagusa, tugende aho bita za Ruvunda, hariya hose bari bateye M23 nanone Kalenga no kwitabi. FRDC ifatanyije na FDLR na bazanyatura na bazalendo ba Mayimayi bikoze gutya maze barangije bajya kwataka M23. Icyakurikiyeho bari babiteguye maze bararwana bakomaho biranga. Cyakora babonye yuko nta kintu biri bufate, yuko bimaze kuba basanze biteguye batangira kubona yuko ibintu bitoroshye, nuko byagenze rero. Gusa ni imirwano itamaze umwanya munini, dore ko mu mpande zose hari aho barwanaga isaha cyangwa se isaha n'igice amasaha abiri bikarangira basubiye inyuma abari ku ruhande rwa leta. Gusa iruvunda niho babaye nk'abatindaho gato n'ariya kuza urenze za Rumenetia ujya za Kagusa niho babaye nk'abatindaho gato, kuko hariya hasanzwe hanabera imirwano ikomeye. Gusa ntacyo byatanze kuko basanze rwose aba batwirwaneho, ndetse ku ruhande rumwe no ku zindi mpande za M23 basanze babiteguye. Gahunda yari igihe rero nk'uko tumaze iminsi tuyibagezaho, ni ukuvuga ngo Ruhinda yagiye hariya ku nteko agiye kuyobora urugamba, ni uvuga ngo iriya sentire yose ahari hasigaye ni mushake kugira ngo bahinjire iriya sentire yose. FARDC yamaze kuyikaba kugira ngo barebe uburyo ngo basubiza M23 inyuma. Uyu munsi rero bashatse kugerageza bakorese kugira ngo barebe uko biza kuza kugenda, barangije birabananira pe,
bakomejejeho bazana bya bibunda byabo bishyashya bimwe bamaze iminsi bari kwiga bazana imbunda zindi nshyashya ntoya bazanye birangira ntacyo bagezeho dore ko basanze M23 yamaze kubitegura ese n'urugamba rweruye dore ko bari bamaze igihe bakoresha abazalendo gusa uyu munsi rero hakaba habayeho kurasana byeruye ari abagiye babona kuri Twitter indege ivuga ko ibukombo ngo yarashe ikarasa abaturage gusa imboni zacu ziri mu gace ka Bukombo twazibajije zitubwira ko iyo ndege ntayo bazi kandi nta mirwano yigeze ibera muri kariya gace cyangwa se ingwe imbunda zikomakomeye zibe zarasa muri kariya gace nuko rero byitwaye muri kariya gace gusa hari andi makuru dufite abaturage bo mu gace ka za Matanda cyane cyane abamotari bari gushwana na bari abanyatura bari gupfa iki no kuvuga ngo muri kariya gace banyatura bari kujya baza bakabafata ngo babakure mu rubaya cyangwa no mu bihambwe ngo babajyane za Ruvunda bagerayo bakanga kubishyura aho ngaho bagatangira gushyamirana tubibutse ko aba benshi bari muri za nyatura bita bazalendo ni benshi rero bakaba barakoranaga n'abo bamotari mu muhanda kuko abenshi nabo bari abamotari abandi ari abakarani bava muri iyo mirimo igoranye ikomeye bajya gushakisha uburyo bajya kwambura abaturage andi makuru ari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari umusenateri wasomeye leta ya Kongo ayibwira ko bakoze amakosa bakoze nayahe amakosa yo kudatumira Louise Mushikiwabo mu gutangiza imikino ya francophonie iyi mikino ya francophonie rero ikaba iri kubera Kinshasa ikaba igiye gutangira kubera Kinshasa Louise Mushikiwabo rero akaba ari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa uyu musenateri w'umumama yavuze ati kudatumira Mushikiwabo ni ikosa rikomeye rya diplomasi kuri RDC uyu senateri Mulumba rero utajya uripfana gusa ariko nanone byinshi akaba bivuga ashamikiye kuri leta yakomeje avuga ko ari ikosa rikomeye rya diplomasi kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kutoherereza ubutumire madamu Louise Mushikiwabo umunyamabanga mukuru wa la francophonie uyu ni senateri Francine Muyumba anenga ukuntu guverinoma y'igihugu cye yirengagije gutumira Mushikiwabo igikorwa abona nko kuba abana muri diplomasi ni kenshi rero twagiye tuvuga ndetse n'abasesenguzi batandukanye bagiye bavuga yuko Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo abayobozi bayo mu by'ukuri muri diplomasi bahubuka cyane kuri ubu rero akaba nawe yabibashinje abavuga ko Louise Mushikiwabo atari ku nshingano z'u Rwanda ahubwo uyu Louise Mushikiwabo ahagarariye francophonie ahubwo atahagarariye u Rwanda gusa nanone yagarutse kuvuga ko mu gihe yarayo urubyiruko muri panafricanisme icyo gihe yagiye atumirwa n'u Rwanda mu nama zitandukanye zaberaga i Kigali akazitabira ni mu gihe we atigeze yirengagiza yuko ahagarariye Afurika urubyiruko rwa Afurika nawe ahagarariye muri Congo nubwo ari umukongomani ariko ngo icyo gihe yiyumvagamo nk'umunyafurika Nshuti zacu nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye ibiganiro ntabwo tugeze tubibagezaho gusa nuko byagenze ntabwo byakunze gusa icyo usabwa ni gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi asigaye ibindi biganiro ku munsi w'ejo ari nako nanone turimo gukora iperereza ku bijyanye na n'intambara ivugwa hagati y'abasirikari b'u Rwanda n'igisirikare cyangwa ngo tumenye impamvu mu by'ukuri iki kintu cyagarutsweho na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yewe igasohora n'itangazo nicyo tugiye kurikirana rero ku munsi w'ejo tukazabibagezaho twamaze kumenya amakuru uko bimeze icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ngendi Patrick Maisha amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.